iminkanyari, fine lines, uruhu gupfuba, ntabwo ubyuka ngo usange byahise byikora uwo mwanya, ahubwo bikorwa mu gihe runaka. Ikintu cya mbere kigutera kuzana iminkanyari ni ukutiyitaho, ni uguca ibintu amazi, ariko ntarirarenga ushobora gusubiza ibihe inyuma, uruhu rwawe rukongera rukagaragaza itoto. Icya mbere usaba ni cleanse. Karaba isabune nziza yagenewe koza mu maso, itumisha uruhu, idatuma pH yawe ihindagurika, kuko ikomeza guhindagurika niko nawe bizajya bigusaba guhora uhindagura amavuta, kuko nta kabuza uzahorana ibibazo by'uruhu. Icya kabiri ugomba kwitaho ni ukwirinda izuba. Irinde izuba buri munsi. UVA niyo main reason ituma tuzana wrinkles. Ikindi ukeneye ni kugira retinol na vitamin C, bikagufasha kongera collagen, gutuma uruhu rwawe ruba smooth kandi rukana glowing. Ikindi cyanyuma ukeneye ni hyaluronic acid, yaba iri muri moisturizer, yaba iri muri serum, ukeneye hyaluronic acid cyangwa indi ingredient iyo ari yo yose itanga hydration. Mbese ukeneye ikintu kigufasha kongera amazi mu ruhu, kuko uko tugenda dukura niko amazi dusanganywe mu ruhu nayo agenda agabanuka. Nta bitangaza rwose, ahubwo ni siyansi iri mu kazi. Niba ushaka uruhu rwegeranye kandi rufite glow, rutariho n'iminkanyari, tangira ubu, ubundi urebe ngo ejo hawe hazaza haragushimira, kuko uzaba ugifite confidence, uruhu rwawe ukirwambara ukumva koko rukeye.